ntabwo wakwica umuntu kabiri. Igerageje azakwica mbere yo kumwica. Ubwo turi aha mutureba bamwe bajya bashinyagura bavugira hanze. Igihugu cyose, igihugu cy'u Rwanda ureba ntabwo gishobora gupfa kabiri. Mbere yuko wakwica u Rwanda ruzakwica. Ntabwo wakwica abantu kabiri. Ibibaho tureba aha ntabwo twapfa kabiri. Ari twe bakuru, ari abana bacu, ntawe uzabica kabiri, ntibishoboka, ntabwo byakunda. Tuzabaho nk'uko abantu bakwiriye kuba babaho, nk'uko abandi abo ari bo bose.